Reka tuguhe ikaze wowe udukurikiye muri aka kanya, twizere yuko umeze neza, niba kandi utameze neza turakwibutsa yuko iki atari igihe cyo gucika intege, ahubwo ni igihe cyo guhaguruka ugashikama kigabo, ukishakamo ibisubizo, kuko burya nk'uko tubimenyereye, ibyiza bihora imbere. Iyo ucitse intege uyu munsi aba ari igihombo gikomeye cyane. Nanone reka tubanze dushimire buri muntu wese wamaze gukora subscribe kuri iyi channel, ni iby'agaciro gakomeye cyane, ni mwebwe mutuma tudacika intege, mukadutera inkunga cyangwa se imbaraga zo gukomeza gukora ibiganiro nk'ibi byubaka benshi. Imibare iracyatwereka yuko hari abantu benshi bareba ibiganiro byacu ariko bakaba batarakora subscribe. Niba rero uri umwe muri abo ukaba utarayikora wenda bitewe no kutamenya uko ikorwa, reka tukunyuriremo muri makeya. Nureba hasi y'iyi video urabona amagambo yanditse subscribe, uyakandeho. Uyakandaho rimwe gusa ubundi bikaba biciyemo. Icyo bigufasha ni iki? Ni uko mu gihe tugize ikiganiro nk'iki dushyira hanze, uza mu ba mbere bagerwaho nacyo. So urumva rero ko gukora subscribe kuri iyi channel ni iby'agaciro gakomeye kugira ngo utazajya ucikanwa. Uyu munsi rero nk'uko wamaze kubibona, tugiye kuganira kuri aya magambo uri kubona kuri screen. Ni amagambo muri make agaragaza urukundo Imana idukunda. Nk'uko twatangiye dukomeza abantu batameze neza muri aka kanya, impamvu nyamukuru ni uko burya hari n'umuntu ukomeye uba uturi inyuma cyangwa se udushoboza bimwe bisa nkaho tutakwishoboza. So uyu munsi rero tugiye kuganira kuri urwo rukundo rw'Imana. Ubundi rero cyangwa se ubusanzwe urukundo Imana idukunda rutuma tuba inshuti zayo, kandi rugatuma twumva dufite umutekano. Ariko kandi abantu benshi kwemera ko Imana idukunda bishobora kutugora, kubera ko tudashobora kuyibona n'amaso. Reka dufate wenda urugero, hari umuntu ushobora gutekereza ko Imana idashobora kumukunda, wenda bitewe n'ibintu bibi byamubayeho, tuvuge wenda nko kuba papa we umubyara atarigeze amugaragariza urukundo. Iyo umuntu yiyumva gutyo, Imana iba irimo kubibona, kandi iba izi neza ko kwiyumva gutyo bishobora gutuma utemera ko igukunda. So kugira ngo rero Imana idufashe, yandikishije mu ijambo ryayo imico myiza iyiranga ndetse n'amagambo meza yo kuduhumuriza. Urugero nk'aya ngaya urimo kubona kuri screen yawe, aho agira ati ugukozeho aba akoze ku mboni y'ijisho ryanjye. Urumva ni amagambo ahumuriza cyane. Kubera urukundo Imana idukunda, yiyumvisha uko tumerewe kandi ihora yiteguye no kuturinda. Iyo tubabaye burya nayo irababara. Kumenya ibi rero biguha icyizere gikomeye cyane, ukumva ko nuyisenga uyibwira uti undinde nk'imboni y'ijisho ryawe, byanga bikunda izasubiza iryo sengesho urimo uyitura. Nk'uko twese tubizi, ijisho ni urugingo rworoshye cyane kandi rw'ingenzi rugize umubiri wacu. Kuba rero Imana ikomeye isumba byose itugereranya n'imboni yo mu jisho ryayo, ni nk'aho iba ivuze iti umuntu ubagiriye nabi aba ashatse kwangiza ikintu mbona ko ari icy'agaciro kenshi.
So nk'uko rero twabibonye Imana iradukunda kandi ikanabitubwira, yewe kenshi na kenshi ikanabitwereka. Buri muntu wese afite ingero zigaragara aho Imana yagiye imwiyereka, aho wagiye wenda ubona ugiye nko kuzamuka umusozi, ndavuga ibigeragezo bikomeye, ukabona ko nta nzira yo kunyura, ariko wajya kubona mu buryo utari witeze ukabona inzira irabonetse, ukabona ikibazo wari ufite kirakemutse. So ntago biba byikoze gutyo gusa, inyuma y'imbaraga zacu nkeya haba hari umuntu watanze imbaraga zikomeye kugira ngo ibyo bintu bikorwe. Rero niba byarakubayeho ukagwa mu bihe bigoye ariko ukabona ubivuyemo, uyu munsi nanone jya wibuka yuko iyo Mana turimo tuvuga idahinduka. Bya bindi bikomeye yakoze cya gihe n'ubu ngubu iracyahari, ntaho yagiye. Wicike intege rero, komera kigabo, wumve yuko hari umuntu ugushyigikiye. So nta kintu rero na kimwe cyangwa umuntu uwo ari we wese wadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ku bw'ibyo rero jya wiringira udashidikanya ko Imana igukunda kandi ko ikwitaho. Yegere, wigire inshuti yawe ikomeye kandi wemere kuyoborwa nayo. Ibi bizakumarira iki? Ibi bizatuma wumva utuje kandi ufite n'amahoro yo mu mutima ibihe byose. Nta kigeragezo gikomeye uzabona ngo wumve ko utari bukinyuremo, byanga bikunda uvuga uti ndashyigikiwe ndakinyuramo. Naha rero dushoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, twizere yuko wungukiwe niba watangiranye natwe kuva tugitangiye kugeza ahangaha tugisoreje. Turabigushimira cyane, wakoze cyane. Hanyuma niba wumva hari icyo wungutsemo, turagushishikariza kutabyihererana, gisangize n'abandi. Bikorwa bite? Nureba hasi y'iyi videwo urabona amagambo yanditse share, uyakandeho, noneho biragufasha kugisangiza n'abandi. Ikindi natwe bitwereke niba wagikunze, hari andi magambo yanditse like, uyakandeho, hanyuma natwe turabibona. Ibyo turabikunda cyane kuko bitwongerera imbaraga zo kudacika intege. Naha rero dusoreje ikiganiro cyacu, naho ubutaha. Mukomeze mugire ibihe byiza bakunzi ba Iyo Sengesho. Imana ikomeze ihire imirimo y'amaboko yanyu, mukore cyane kandi mutere imbere. Naho ubutaha rero, bye.